abashari babasanzwe abari ariko fiance ntawe kugira umurava mu byukora byanze bikunze ugera kure cyane. Mbanje kubasuhuza muryango wanjye wo kuri YouTube channel yanjye yitwa Gira Icyizere. Mu byukuri ndabasuhuza kandi nanabashimira ubwitange mukomeje kungaragariza n'urukundo ruhambaye mukomeza kungaragariza. Uyu munsi nabazaniye gift ihambaye. Mushaka kwibaza muti iyo gift ni iyihe? Ariko ndabizi neza muri buyikunde cyane ko nshuti zanjye nzi neza ko uyu muntu nabazaniye uno munsi muri bumukunde kandi muri bumwishimire. So numwana w'umukobwa ngenda mukunda cyane yampinduriye ubuzima. Numwana w'umukobwa wabashije kwigirira icyizere kubona umwana w'umukobwa avukiye mu cyaro ku maguru ye yombi agahaguruka akizana i Kigali akirwanaho. Nge numwana wanshimishije cyane nkaba nifuza ko n'abandi bana bari mu kigero cye urubyiruko ruri hanze hanga rushaka kwigirira icyizere rukaba rwamera nkawe, kuko iyo ufitiye icyizere ukanasenga n'Imana nta hantu kure cyane hashoboka utagera. So rero nagira ngo mbereke umutumirwa w'uyu munsi, ndabize mufite amatsiko ariko ni mwihangane. Umutumirwa wacu rero ndabiza amatsiko yabazengereje, ariko umutumirwa wacu nguyu yitwa Vava cyangwa se Dorimbogo. Vava ndakwinginze suza umuryango wanjye wa YouTube channel witwa Gira Icyizere. Vava wakoze cyane kuba witabira ubutumire bwanjye. Mu byukuri ntekereza ko ikiganiro ubuhamya ugiye kuduha hano buri buhindura ubuzima bwa benshi, cyane ko rwose uri umukobwa w'agaciro ku bantu benshi, sinzi nimba ubizi. Vava nagira ngo nkubaze rero, nimba bitakugoye wambwira urugendo rwawe kuva uburyo wagize inzozi zo gutekereza Kigali. Ese Kigali wari uyizi? Ese Kigali mbese wumvaga Kigali ukumva ni isi imezite? Wumvaga Kigali ukumva imezite? Wabidusobana noneho bityo n'abandi bantu bari ahantu bumva ko bagomba kwitinya, bagomba kwisuzugura, bagomba kumva ko batagomba kujya aho abandi bari, byagira icyo bibafasha. Wenda ntubifate nabi ndakwinginze. Murakoze cyane, ndabashimiye cyane. Urambajije uti waje Kigali gute? Se wari usanzwe uhazi? Kigali nari nsanzwe mpazi kuko mfite inshuti ndetse n'abavandimwe. Twakundaga no kujya mu Mutara kenshi na kenshi, tuza kubayo igihe gitoya. Ariho handi wabonye bavuga ngo Valentina, ndashimira nyakubahwa Perezida wa Repubulika, twigeze kujya mu Mutara hari ahantu yaratanze abaturage ngo bahinge. Ubwo ugezeyo wese agamagara mwene wabo, ndahamenya mbona na ahantu heza, nkakunda kunyura i Kigali ngiyo nkaza gusura n'abavandimwe. Ariko ntago nashoboraga ko nagira igitekerezo ngo nahicara se nakamamaza impano bigakunda se. Byaje kuza nyuma ubwo naririmbye mu murenge ku munsi w'abagore. Hari n'umwa ya rubanda baje kutwereka umudepite mushyashya. Abantu benshi babona mfite impano, bamwe barabikunda. Ngerageza kujya muri studio za radio i Rusizi, mbanza gukora indirimbo Kampembe nyine ndayisoza, mvuga narambere inkundi neza, ngeza kuri radio Rusizi birarangira numva ko nta handi hantu byagera. Ariko nza kubaho mu cyaro nkakora imirimo y'amaboko, nkabona ntago biri gukunda. Nkibaza ukuntu nabona nk'umushinga runaka bikanyobera. Hari ukuntu ufite nk'abantu b'ikiryango ukumva ngo umuntu n'umuyobozi ni ministeri se ashinzwe mu rubyiruko, icyampa nimero yewe ukaba waji wabo ukamubaririza nimero bakayiguha, ukaza uvuga ati byanze bikunze kuva ari wacu nzamusaba iki kakazi, nzahagenda nzabibwira mpapagase. Ariko iyi Imana yakuteje intambwe ikakuzamura ntabwo ibyo wibwira siko bigira gute bigenda. Nagiye mpageraho bamwe na bamwe nkasanga bati barafunze ntibaboneka. Se we wavuye mu cyaro uje kure umuyobozi gute kutamuhamagaye? Rwari urugendo rurerure cyane. Ariko iyo usize ubwenge bwawe ukabuyungura ukavuga ati se mu cyaro niba nkorera 1000 kuki ntashaka akazi ka 2 Kigali, niba nkorera 2 mu cyaro se kuki ntashaka ko 10,000 Kigali? Kandi rero hamwe no gusenga byose bigira gute birashoboka. Hari ijambo mwigeze kumbaza rivuga ngo mbese ngo ujye wibuka ngo usenga Imana. Rero twese tugomba gusenga Imana. Hari ijambo nyankunda kuvuga ngo urarusingiza ndi.
niba inshuti yawe urarusingiza iyo ngiyo byanze bikunze nuhura n'ikibazo mu gitondo uragira gute urabiyibwira kunze. Ariko Imana igendera n'umuntu wihesha agaciro, ufite indangagaciro, uzi kirazira icyo ari cyo, kuko ntago Imana izaza ngo iguhesha agaciro utagize gute utakihesheje. Ntago umwana w'umuntu azaza ngo guhesha agaciro wowe utakihesheje. Niyo banje kwiha agaciro ukareba ati iki kintu ndi kugikora nicyo, ese iki kintu kizangeza kuki, ese nzagira ku iterambere, ese Mana nzabona iki, ukabanza ugatekereza kuri ibyo byose, nyuma ukabona kugira gute gukora, kugira umurava mu byo ukora, byanze bikunze ugera kure cyane. Vava, niki wabwira nk'abantu babaho mu buzima bwo kwigunga bihebye bumva ko ubuzima bwabo ari bubi, ari ryo geno ryabo? Niki wababwira mu by'ukuri kugira ngo babashe nabo gutekereza ko igeno ryabo atari ubuzima bubi, kandi babashe kugira icyizere, bumve ko iyo wizeye noneho ukizera n'Imana ukanayisenga by'ukuri ko byanga bikunda ubuzima bugomba guhinduka kandi ugashyiramo n'imbaraga? Niki wababwira abo bantu? Warumbajije ngo hari abantu bashobora gutekereza yuko ngo ubuzima ngo butahinduka. Ubuzima burahinduka iyo wizeye Uwiteka ukamubwira uti Mana imfasha iki ngiki. Ubuzima burahinduka, ishobora kugukura kurika kumenyekanisha ahandi kure. Theo yajyaga aririmba ngo nta kure cyane habaho, nta habaho iyo yabyemeye, nta kure cyane habaho itakugeza, nta na kure cyane habaho itagukura. Ubwo rero iyo yabishimye ikabishaka, hamwe nuko twitwaye, hamwe nuko twizeye, kuko kwizera konyine gusa gutuma ikintu kiva. Ubayeho ukavuga uti nge nizeye Imana yuko ihari, nizeye Imana ko ariyo yaremye ibi byose tubona, kuko twavutse tubisanga, umwuka duhumeka ntituza huva, n'uwadusaba fagitire yawo ntayo twabona, ukabanza kwizera ibyo ngibyo byose bigira gute birashoboka. Ntago bica intege umuntu bibura, ariko Imana uko ikubona, uko ikwishimira, cya kindi kikubabaje cyose kirashoboka. Urugendo rwawe ni rurerure kuva mu cyaro kugera i Kigali. None ubu ngubu muri ubu buzima bwa Kigali ko bugoye, ntekereza ko n'abayivukiyemo za kavukire nabo birabagoye, bafite uburyo babayeho budashimishije. None wowe ubayeho ute muri uyu mujyi? Ubuzima bwawe bumeze gute? Ese ubuzima bwawe uri mu cyaro n'ubuzima bwa none uri muri Kigali bitaniye hehe Vava? Wadusobanurira. Bigaragara byo ubuzima bwo mu cyaro n'ubw'i Kigali biba bitandukanye. Ntago wabigereranya, nubirebera imbere inyuma biragaragara. Ntago navuga ngo ubuzima bwo mu cyaro ngo nabugeranya ngo n'ubw'i Kigali, kuko akenshi na kenshi buri i Kigali wenda ufite icyo kiraka, cyangwa se ufite nk'iyo mpano wamamaza, ntago ari kimwe nko mu cyaro. Ubwo rero nk'inshuti zanjye zo mu cyaro, ntago nabwira abantu bose ngo bazaba abahanzi, ngo bazagira impano, ngo bamamaza, ariko ikintu cyose ukora ukagikora ugikunze kikugeza ku iterambere. Ntago iterambere ari ukuririmba gusa, iterambere si ukujya imbere ya kamera gusa. Icyo ukoze cyose uvuga ngo nzagira kuri iki ukigeraho, kuko nshobora guhimba ya ndirimbo nkavuga ngo iyi ndirimbo nzayihimba, nimara kuyihimba mpura n'inshuti, iyo nshuti nkunde impa imodoka, nzahura n'inshuti impa inka, nzahura n'inshuti impa imashini. Buri kintu cyose ugenda ugikora uzi n'icyo kizakugezaho. Nk'amacano nkawe Kerere, abantu bakagenda bakora subscribe, abantu bo hanze bagakora subscribe, ukamamaza channel, ejo ukabona channel irazamutse, ejo ukabona channel igeze kure cyane. Ibyo byose rero birashoboka. Hari abandika ibitabo, igitabo kigakundwa, ukumva baguhamagaye ku kazi runaka. Byose abari ya mihigo twagiye tugenda duhiga, Imana ikagira gute ikayikurikirana, hanyuma ikadusohoreza ibyo tugira gute twifuza. Abanyarwanda bose ndetse n'abari hanze mu mahanga, abafana banjye, inshuti zanjye,
n'abashishikariza channel y'umudamu bita Claire bita gira icyizere, ni channel itangiye kuzamuka, ni channel muri bugeho mukamenyeraho byinshi cyane ko hari n'igitabo yandika kisobanuye ku by'urugendo rw'ubuzima, mwamwigiraho byinshi uko azajya agenda azamuka niko muzajya mumenya, mumenye n'ibyo akora, mumumenye channel yiwe imenyekane, abagezeho byinshi, adusangize byinshi muri rusange.